N'imbere y'Imana, mu ijisho ry'umunyamakuru wamavuyemo n'amakuru yakoze. Hari santire mu kanya na Korode ahinduye. Reka mubwire, baba uretse Etincelles yaba yatse ikipe ntoya, baba nahita kwamamaza kuri Polisi, ahita kwamamaza kuri Rayon ndetse no kuri Mukura. Yewe, Mamadou Sy babonye nk'umunyamakuru aracyanga yanateza perezida hariya. Ndagira ngo mudutumireho umubaze bamudashyira mu mukinnyi Dauda Yussif. Ndabizi ko batameranye neza, bashwanye ku mukino wabaye bwa mbere twanganyije, barashwanye. Urafata umukinnyi nka Froduwari, amaze amezi 2 yose 3 utamukinisha, uramuzanira guha ibihe bintu bigaragara, araguha ibintu bigaragara hariya. Sibyo? Urafata Ikibazo ni umutoza, ikibazo ni umutoza, ntabwo ari abakinnyi. Ikibazo ni umutoza. Biragaragara. Agahinda turimo turagaterwa n'umutoza. Bagaragara mu kibuga. Birukane n'abakinnyi, birukane n'umutoza. Muri icyo nsaba gatoya abantu bose kuri icyo kibazo, umutoza wacu ameze nka Ten Hag, ameze nk'umutoza wa Man U. Sinzi ukuntu ameze, genda babaye ameze nka Ten Hag. Abakinnyi baragiye baramusanira buri mukinnyi wese. Niba uyu mutoza ikipe yimaranye amezi 5 na 6, Robert Ntinya ufashe agafata ikipe ejo bundi amezi 3, 4, arimo aratsinda ibitego akomveka, uri kumva bakamwishyura bigaragara. Ariko umutoza yabaye ikipe amezi 5, ngo nimuhe ikipe yimenyereze, ngo ayimenyereze, afashe umukinnyi wa Kidiyebere. Si uko ari abaswa, ntiturababona, ntabwo tuzi ko ari abaswa, ntabwo tubabona mu kibuga, ariko Ariko n'uwakoresha imyitozo. None natwereke n'abamuhaye, abo yemera. Niba ikipe izacungira kuri penalite, sibyo? Niba ikipe urugero reba nk'abarafina aratabara, ukabona yuko wagira ngo yaje mu misa. Ibintu ntabwo barafina tubimuziho, ntabwo tubimuziho. Nk'abanyamakuru turababaye. Niba uyu mutoza ari Ten Hag bamuze, Ten Hag Man U babwiraga akavuga ngo ni abakinnyi ifite, bamuha umwanya, arongera azana abandi babazanye nabo, baravuga ngo Man U ikeneye kuganizwa. Ntabwo ari ibi tuzahoramo, ntabwo ari ibi tuzahoramo, never. Mugeze gutya mukagera kuri 7 z'ukwa 12, batangira nawe mu mahoro. Njyewe nakubashye nk'umunyamakuru, ni umufana wa APR ukomeye. Njye navuze ko nzongera kwambara jezi ya APR, ndayifite, uretse nayo n'ayandi yose nzongera kwambara nimero ka APR mu makipe atatu. Urabona twazagera hehe? Urabona twazagera hehe niba ikipe idapasi, idatera pasi kuri Rutsiro? Rutsiro ifite amanota ya 2. Mubwire imikino yagiye ikubita uretse abiri, imikino 2, sibyo? Uwose umufana wese uri aha ngaha bafite agahinda, barababaye. Niba tuba twishyuye, njyewe ibyishimo byanjye mbikura kuri APR. Tuba twaje gushaka ibyishimo, sibyo? Tuba twaje gushaka, tuba twataye akazi kenshi, abakire twababwiye ati ibintu bigenda n'ukundi n'ukundi. Ariko umutoza nk'uyu nguyu umaze iyi ni Ten Hag bagiye gushakisha, uyu ni umureyo. Tugiye kujya mu Ni umureyo. Tugiye kujya mu karuhuko k'ikipe y'igihugu kugira ngo izindi match muzakurikiraho muzitware neza. Hatabayeho ubuyobozi bwa APR ngo mugende mufate staff yose, mufate ekipe, mufate n'abakinnyi, mubaganirize, bafate abakinnyi babumvishe APR icyo ari cyo, babumvise intare icyo ari cyo. Ngiye kuva namenya APR, nayimenya mu bwana bwanjye, mu muryango w'abantu 12 mvukamo, bijya mu ruva na APR jyenyine, sibyo? Abandi ni abarezi. Abandi bose ni abarezi. Iwacu ni i Nyanza, i Nyanza imwe baramushyira kugira ngo nabyumve neza. Mu muryango w'abantu 12 bijya mu rufa na APR jyenyine. Ariko njyewe mba mbabaye. Niba tuje guhiga ibyishimo aha ngaha, ikipe ikagera nta pasi, nta poto, nta ki. Rutsiro dushije poto hariya. Poto nayo. Ntabwo idushije. None se ubu ngubu idutsinze ntibatiye no kugisifura ngo ntabwo ari cyo? Njyewe icyo nshinzwe, hatabayeho ubuyobozi bwa APR buganiriza abakinnyi, bumvumvishe ikipe iyo ariyo bari gukina iyo ariyo, umunyamakuru nta kintu twazakora. Ukurikiza ibyo yavugaga, ahora abivuga ikipe yasize bandi. Ntabwo njya kureba bagenzi banjye, dufite agahinda kenshi, turababaye, birarenze, birarenze. Ntabwo ikipe iri kudushimisha. Ibyishimo byacu bituruka kuri APR, ariko umutoza sinzi impamvu atsimbara ku bakinnyi batamuha umusaruro kandi hari abakinnyi bazima. Hari umukinnyi wadufashije cyane, umukinnyi twita Baka. Baka ini yamushyizemo iminota mikeya, hari ikintu amwereka, ariko si ikibazo impamvu atsimbara kuri Arsene cyane. Arsene ntabwo ikibazo ikintu amushakamo rwose. Gukuramo Mamadou Sy ukazanamo Mbaoma, nta kintu. Baoma amaze iminota 24 atarakora kuri baro. Iminota 24 batarakora kuri baro. Rwose mudufashe mutuvuganire, adushyiremo abakinnyi. Ikipe yaguze abakinnyi kandi babaha, ariko ntabwo babaha umwanya ngo bakine, batwereke ibyo bashoboye. Bakidebe n'abawodigo abashyiremo bibananiye, ariko bacu babashyiremo. Gilbert yakwicaza Pam. Barafinda. Ambwira ukuntu Gilbert yicaza. Oya, yamwicaza, ibyo byihorere, ibyo byihorere, ibyo byihorere. Arsenal, ibyo byihorere. Iyi kipe Gilbert we mureke, baye Twaraguze abakinnyi. Uriya we mureke. Atwereka abakinnyi baguze. Suwani yaramwiyeretse, Suwani ajyamo atwereka ibyo ashoboye. Ubusa ni mubi, sinamubi Suwane. Suwane ni muzima. N'abareyo n'abandi bemera Suwane ko ari umuhanga. Dawuda twaramubonye, ni umuhanga, ariko ntabwo ajya mu kibuga. Twebwe Mamadusi arashoboye, ariko natwereke n'abandi bakinnyi. Asimbara kuri Ariseni, Ariseni atwereke umutoza defense, umutoza Uriya mutoza adefanda, adefanda gute? Dufite abakinnyi, dufite abataka, dufite Madusi arahari, dufite abataka bose. Ujya defanda, ujya defanda, bafite abataka akabashyiramo hagati, ujya defanda. Uriya mutoza agira ubwoba, uriya ni umutoza ugira ubwoba. Uriya ni Eden Hag batuzaniye, bamwirukana agende. Niba ari umuriro bwazabivuge. Ibi byasaza, tuzahora tuza ngo muzaze, ngo muzaze, ngo tuzabikora kuva ryari? Ikosa rya mbere yakoze agifata Lamine Banarambuti akabakuramo, agahita ashyiramo abakaseri. Uriya mutoza ukuntu ameze, yifitiye ubwoba, ntabwo aba ashaka kugira ngo atsindwe, ahita aparikamo bisi. Uriya mutoza afashe abakinnyi arabicaza, afata nk'uriya mukinnyi twabuze muri Rayon, oya, uriya nenoza twabuze muri Arisene uwo nta mukinnyi urimo, umuntu ukinisha imoso iyo bayifashe. Arisene. Uwo bita Kidebere bamuzanye mu kibuga yagiye, umuntu bita Ramazani ukimushyiramo umupira awusubiza inyuma rwose, ugikuramo ugishyiramo Ramazani ni towa. Uriya mutoza yitaye nta kintu kiri baye nangaza. Niduhura na Rayon ni ibitego 4. Izabatera cyangwa izayitera? Izabatera. Abakinisha bari hehe? Ngwabwira ngo umukinnyi yakoze ni umukinnyi muri Marine, namuzanye kuri bench gakina n'iminota mikeya, si ukumwicaza, si ukumwica. Uriya nta mutoza yitahire pe, yitahire pe. Ese tuzadutahira penaliti? Nta n'igitego turatsinda cyemezwa. Biriya bitego nta n'ubwo nanjye byemera. Kuki atabakinishije Muzinga akamwicaza kuri bench? Yewe umugisha mboneye, nkunda APR ku buryo n'umunsi w'ubukwe nawusubika nkaza gufana APR. Ndababaye, umunsi umwe ndavuga ati ntabwo naza kureba match, ariko kubera nkunda APR kiyemeza na boss ndamubwira, ntabwo amenya ahantu nagiye. Ndamubesha ngo hari ahantu nagiye, ariko buri munsi.